Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Imana ni nziza Ibihe byose. ibihe byose. Imana ni nziza. Dukomejemo gushima Imana kuko ikomeje kutugirira neza hano muri Australia, na hano turi kuza gusengera buri ku cyumweru. Imana ikomeza kuduhereza imbaraga niyo iri kudushoboza. Buri kwa kabiri mu materaniro turukuza, buri kwa gatanu tugakomeza kuza. Ndikubishimira Imana kuko igihe cyose mbabyukije muri kuba muri tayari. Amin. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ni nziza. Ibihe byose. Imana ni nziza. Ibihe byose. Ibihe byose. Imana ni nziza. Niba Imana ari nziza, abakunda ko Imana ari nziza bashira amaboko hejuru. Muzamura amaboko hejuru mushima Imana. Twishime dukwita amashi. Imana nziza yitubeshejeho yadukuye kure, niyo mpamvu tugomba kwishima. Tumaze igihe turi kujya twiga kino gitabo kiri kuvuga ngo gukurikira Yesu. Amina. Amen. Basanze ko gukurikira Yesu, niba tuvuze gukurikira Yesu, hariho no gukurikira nde? Satani. Hariho Yesu nande? Satani. Ni ukuvuga inzira ni zingahe? Inzira ya Yesu imeze ute? Inzira ya Yesu iroshe kuyinyuramo. Inzira ya Yesu ndoroshe kuyinyuramo. Iya Satani iroroshe. Iya Satani iroroshe kuko yemera abanyabyaha, abasambanyi, abo bose bemera kugenza ute kuyinyuramo. Uyu munsi tugiye kwiga ikigisho kiri kuvuga ngo kuba muri Kristo. Kuba he? Muri Kristo. Kuba muri Kristo. Kuba muri Kristo bituma twera imbuto mu mibereho yacu. Tumaze kurangiza igice cy'inyigisho ziri muri iki gitabo. Turangije inyigisho 20 biranze. Amina. Amina. Amen. Kuba he? Muri Kristo. Muri Kristo. Umaze kwiga byinshi. Tumaze kwiga byinshi byerekeranye na Yesu na Satani. Twamaze kubona inzira ya Yesu n'iya Satani. Iya Yesu nubwo iruje kuyinyuramo tugenze ute, twihatire kuyigenza ute. Ni irembo rifunganye, ariko iherezo ry'iryo rembo ni iki? Ni ubugingo buhoraho. Inzira ya Satani iroroshe kuyinyuramo, iherezo ryayo ni iki? Ni ukurimbuka. Nuko rero byose ubizigame mu bugingo bwawe. Komeza wige neza umugabane usigaye w'iki gitabo. Mu cyumweru gishize twize cyane ibyerekeye umwuka wera. Tugomba gukora iki kugira ngo twuzuzwe umwuka wera? Ko ni byiza kugira ngo twuzuze umwuka. Tugomba kumusaba dufite kwizera. Tugomba kurindira kugeza ubwo Imana itwuzurije umwuka wera. Kandi kuzuzwa rimwe gusa ntibihagije. Bibiliya itubwira yuko n'intumwa zakomeje kuja zuzuzwa ndetse na nyuma ya Pentekoste. Abatware b'igihe cyabo bababujije kwigisha mu izina rya Yesu, barabisabira. Amen. Igihe cy'intumwa byari bikomeye. Uwagendaga ari kwamamaza Yesu baramwicaga. Ariko nubwo byabaga bimeze gutyo, barasengaga kugira ngo Imana ibahereze imbaraga. Natwe muri kino gihe tugomba gusaba Imana kugira ngo iduhereze imbaraga, cyane itwuzuze umwuka wera. Ibyo byose ushobora gusoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 4:31, haravuga ngo bamaze gusenga, aho bari bateraniye haba umushitsi, bose buzuzwa umwuka wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Amen. Nubwo ibigeragezo byari biriho bari kubahiga, ariko ngo bamaze gusenga haba umushitsi, imbaraga ziraza, ubwo burashira, batangira gusenga, batangira kuvuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Niba ari ugupfa ibyo ntibabyitaho, ahubwo bakomeza gukora umurimo w'Imana, bakomeza kwamamaza Yesu bashize amanga. Ubwo ni uburyo dukoresha itabaza, dushira amavuta mu itara kugira ngo ribashe kwaka. Uko niko natwe dukenera amavuta y'umwuka wera kugira ngo tubashe gukora umurimo w'Imana. Turi ku ijambo rivuga kuba muri Kristo. Kuba muri Kristo rero niko tugomba kugira umwuka wera. Iyo ubonye abantu bari gukora ibidakwiriye, ndamwuka wera uba ubarimo. Uwo mwuka wera arimo ndo yakora ubusambanyi.
uw'umwuka wera arimo ndo yasuzugura, uw'umwuka wera arimo ndo yatukana, ahubwo umwuka wera niwe utuyobora, niwe uturinda gukora ibyaha. Iyo umuntu asuzugura agakora ibyaha, uwo nguwo ni imyuka mibi iba iri murimo. Imyuka mibi ya Satani niyo iba irimo uwo muntu kugira ngo akore ibyo Yesu yanga. Shikira Bibiliya yawe usome umurongo wa 10, igice cya 15 cya Yohana, umurongo wa 11, ukabusome iryo somo twumva ko ari kugira. Uri kuvuga ku ijambo rikuvuga ngo kuba muri Kristo. 15 umurongo wa 11, twasome twumve ko ari kugira 11, umurongo wa 11 haravuga ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo umunezero wanyu ube muri mwe kandi n'umunezero wanyu ube wuzuye. Ngira itegeko ryanjye mukundane nk'uko nabakunze. Ahangaha ku murongo wa 15 w'iki gice cya 15 umurongo wa 10, uhereye ku murongo wa mbere kugeza 11, katubasomera avuga ngo ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri nje ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None maze kwezwa n'ijambo nababwiye, mugume muri nje nanjye ngume muri mwe. Nguko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri nje. Ninjye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri nje nanjye ngaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutandukanye. Amen. Aya magambo ni Yesu wari gukomeza kubwiriza, aravuga ngo mugume muri nje. Mugume muri nje, nimuguma muri nje nanjye ngaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Umuntu utaguma muri nje ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze barayateranya bakayajugunya mu muriro agasha. Yesu yagereranyije ishami ry'igiti. Yaravuze ngo igiti igihe gitewe ahantu, ishami kugira ngo rigere imbuto, cyangwa se igiti cy'ivoka kiri hariya kugira ngo ririya shami rizane amatunda, nuko kiriya gitabi kiba gifashe ku giti. None ni ukuvuga Yesu niwe muzabibu, Yesu niwe giti, twe turi amashami. Ubwo rero kugira ngo twere imbuto nuko twafata ku giti ariwe Yesu Kristo, nuko twafata ku rutare Yesu Kristo, noneho tukabona kwera imbuto. Iyo turi muri Yesu ntabwo twarwana, iyo turi muri Yesu twakorera ababyeyi imbuto tukabubaha, iyo turi muri Yesu twakora ibyo Imana ishaka. Umurongo wa 8 hari kuvuga ngo ibyo nibyo byubahisha data, nuko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banje. Uko data yangunze niko nanjye nabakunze, ngo rero mugume mu rukundo rwanjye. Uko data yakunze Yesu, ngo na Yesu niko yagenze ute, niko yadukunze. Nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye, kuko nanjye nitondera amategeko ya data naguma mu rukundo rwe. Amen. Nitwitondera amategeko ya Yesu tuzaguma kuri Yesu, nguko nawe yitondera amategeko ya Yehova azaguma kuri we, kandi ngo nitwitondera amategeko ya Yesu, Yesu azadukorera byiza. Amategeko y'Imana ni amategeko 10, nguko duhora tuyiga. Itegeko rya mbere rivuga iki? Ndukagira izindi mana, he maso yanjye. Amina. Amen. Ndukagira izindi mana mu maso yanjye. Itegeko rya kabiri rivuga iki? Ndukiremera iki? Kuko kuvuga mwaribagiwe. Ndukiremera iki? Itegeko rya gatatu, ndukavugira ubusa, ndukavugira ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe. Itegeko rya kane, wibuke. Buno munsi twagenze ute? Twaje kwibuka. Amin. Ubu tuba turi mu nzu, turi kurya imikati, turi kurebera TV, tunezerewe, turi gukina ibare, ariko buno munsi wabaye umunsi wo kwibuka Uwiteka Imana yacu.
niyo mpamvu gutangira saa ngapi? Gutangira saa 3 twakomeje kuganira ijambo ry'Imana. Twageze mu kanya turashima, twageze mu kanya ko gutanga ibyifuzo, twageze mu kanya ko gutendereza turirimbira Imana kuko turi kwibuka Imana yacu, ngo twubashe itegeko rya kangahe? Rya kane. Itegeko rya gatanu bavuga ngo iki? Ubahe nde? Kugira ngo ugenze ute? Ni ukuvuga abana batubaha ababyeyi ntaburame. Hano turi mu bihugu by'abazungu. Ni mutubaha ababyeyi, abazungu bazaza babajana. Ko ntaburame muzagira. Ariko ni mutubaha tukifata neza no mu bazungu, muzamenya uruzungu, muzabona imirimo, muzabona amafaranga. Nimwirinda nkuko twaze turi kumva mu masengesho ukundu Yosefu yubasha Imana. Yosefu bamugurishije arakana yarangana na manze yarangana na Asheri. Nawe reba Asheri uko angana nguko twe dusigare ngo muri Afrika we bamuzaniye mu gihugu cy'atasi. Ariko bitewe nuko yari yarigishijwe amategeko, yari yarigishijwe ijambo ry'Imana. Hajya Yosefu se yaritwa nde? Yaritwa nde? Yakobo yari se wa Yosefu. Yakobo yari umuntu w'Imana, yari umukozi w'Imana, kandi Yosefu niwe Abisirayeli bakomoka. Uyu Yakobo yari yarabigishije iby'Imana, yarabibigishaga bakiri abana. Uyu Yosefu yarabizirikanaga, niyo mpamvu yageze mu gihugu cy'Egiputa akomeza kubizirikana, kandi Imana nawe yagenze ite? Yamutererana. Niyo mpamvu Imana yamwibutse. Babandi bamugurishije baraje, Imana ko yari yarabivuze, baraza bapfukamira nde? Yosefu. Murekere natwe tugume muri Yesu. Yesu yabanye natwe muri Uganda, none twaramuzanye. Kubera ko twakomeje kuguma muri Yesu, niyo mpamvu nawe atadutereranye. Kubera Yesu aravuze ngo niwe muzabibu, ngo natwe turi iki? Turi amashami. Kugira rero ngo dukomere tugire imbaraga, kugira ngo ririya shami rikomere rigire imbaraga, abapandaga ku giti usanga bari gufata ku shami, kubera yuko yifashe ku giti iyi shami ubagugiringiye ko rikomeye ko ridashobora guhabuka. Uko ririya shami ribaga rifashe ku giti rikomeye, niko natwe dufashe kuri Yesu. Niba dufashe kuri Yesu rero turumwe nande? Na Yesu. Ni ukuvuga ntabwo dushobora kubura imbaraga turi kumwe nande? Na Yesu. Hano ku gice cya 15 dusanze ko Yesu niwe muzabibu, twebwe turi amashami. Ukurikije iyi mirongo, ni iki tugomba gukora kugira ngo dukomere kugira ubugingo bwiza bw'umwuka? Ibyo turi kuganireho tugeze mu ishuri. Wari ukwiriye gusubiza utya uti tugomba kuba muri Kristo. Tugomba kuba muri Kristo. Yesu yasobanuye yuko ishami rigomba kuba mu giti kugira ngo ribashe kuba rizima. Imana ishaka amashami mazima atoshe kandi yera imbuto. Nguko tumaze igihe turi kwiga amasomo. Zaburi igice cya mbere hari kuvuga ngo iki? Tukivugire hamwe twese. Zaburi igice cya mbere hari kuvuga ngo iki? Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ndahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ndicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Wazabana n'igiti cyateye hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Ababindi bamera batyo, ahubwo babana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Icyo kizatuma abantu bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindwa mu motaniro ry'abakiranutsi. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, inzira y'ababi izarimbuka. Amina. Amen. Haleluya. Amen. Ahangaha ijambo Zaburi igice cya mbere atubwiye ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Mwabana mwe igihe muzaba muri ku mashuri mukabona abandi bana bari gushaka gukora ibibi, mutaja murakurikiza imigambi yabo. Amina. Mubona bari gushaka gukora ibidakwiriye, muje murepukana nabyo. Kubera hano Yesu aratubwiye ngo, cyangwa se Zaburi mu gitabo cya Zaburi aratubwiye ngo umuntu udakurikiza imigambi y'abantu azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo. Ibibabi byacu biruma. Oya.
ahubwo ngo bihora bimeze ute neza. Icyo azakora cyose kizamubera kibi, kizamubera kibi. Ngo ababindi bagenza ute bamera batyo, ahubwo babana n'umurama utumurwa n'iki n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi wa ryari, Umunsi w'amateka. n'abanyabyaha bazatsindirwa he, Iteraniro ry'abakiranutsi kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, inzira y'ababi izagenza ute. izarimbuka. Amina. Amen. Mureke rero twibere ku muzabibu ari we Yesu Kristo. Yohana 15:5 ho havuze ngo uguma muri nje nanjye ngaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutangiye. Amina. Amen. Ntacyo twabasha gukora tudafite nde, Yesu. tudafite Yesu. Ariko turi kumwe na Yesu dushoboye byose. Nituguma muri Yesu tuzera imbuto. Yesu yifuza yuko buri mukristo yera imbuto. Reba byose yabwiye abigishwa be mu gitabo cya Yohana 15:2 yaravuze ngo ishami ryo muri nje ritera imbuto arikuraho, iryera imbuto byose aryamaganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto nyinshi. Ishami ritera imbuto, igiti iyo ugiye mu giti ukabona hari ibishami bitameze neza byamaze kuma, nta kindi ukora ubu uraritema bikavaho ukagenda ukabitwika. Ahubwo itabi ry'urukubo, igitabi cy'urukubona gifite amababi meza ukakigirira neza, ugakuraho utabi uri kugisumbuwa kugira ngo cere imbuto nyinshi. Iyo tuteza imbuto dukurwaho. Umwami Yesu ndanezezwa n'umukristo utera imbuto. Mu gitabo cya Luka 13:7 Yesu yavuze igitekerezo cy'umutini utareze imbuto ati, nyir'icyo giti yaravuze ati, dore none uyu mwaka ni uwa gatatu nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone. Uwuce urakomeza kunyunyuriza iki ubutaka. Kabisome umurongo wa 17 igice cya 13:17 twumva ko atubwira. Luka igice cya 13. Amina. Amen. Nenda kurangiza mwihangane ureke dusome ku murongo wa 7. Aravuga ngo abwira umuhinzi ati, dore none uyu mwaka ni uwa gatatu nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibona. Ubuce urakomereza iki kunyunyuriza iki ubutaka. Ahangaha ni umugani w'umutini. Uyu muhinzi yarahinze atera umutini, agiye kuwutera igihe kigeze cyo kwera, agiye gushaka imbuto arazibona. Ubwa mbere arazibona, arongera arihangana aragikorera neza, asubiyeyo gushaka imbuto igihe cyo kwera asanga ndazo, asubiye bwa gatatu asanga ndazo. Ageze aravuga ngo uno mutini ndasho mumaze. Abwira umuhinzi ngo none icyo gukora gura mutini mu guce gukomeza kuzambaguriza icy'ubutaka ko butari kwera. Ubwo rero bishatse kuvuga ngo n'abakristo nabo batera imbuto, igihe kizagera bacibwe, igihe kizagera barimbuke. Ahubwo icyangombwa ni ukubera twakomeza gukorera Imana tukera imbuto. Amina. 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 Amen. Kumugamba muri gusinzira. Haleluya. Amen. Mureke rero twere imbuto. Hano muri Australia nitwifata neza, abantu bazareba imico yacu nabo bahinduke. Ubwo rero mubwo buryo tuzaba tweza imbuto. Turangize amagambo ari guheruka. Tugomba kuguma muri Kristo, nibwo tuzashobora kwera imbuto z'urukundo, ibyishimo n'izindi. Imbuto rero tugomba kwera ni ibyishimo kandi tukagira mu rukundo. Tumaze kubona uburyo urukundo rw'Imana rwatwuzuye, Yesu yongeye kuvuga ibyerekeye impano yitwa ibyishimo muri Yohana 15:11. Ibyo mbibabwiriye kugira ngo umunezero wanjye ube muri mwe kandi n'umunezero wanyu ube uwuzuye. Umwuka wera niwe winjira muri twe agatuma twera imbuto z'urukundo n'ibyishimo. Urubuto ni ikintu gishobora guterwa kikamera, bityo kikagaragaza ibiti nk'uko ubwoko bwacyo buri.
Yesu ashaka yuko twera imbuto tukamuzanira abakeneye agakiza. Abantu ntibabona uko dukundana n'umunezero dufite, abantu nibabona uko dukundana n'umunezero dufite nabo bazabyifuza. Amen. Buriya dushobora kuririmba tukaza twumva ijambo ry'Imana, bakabona umunezero dufite, bakabona urukundo dufitanye, abantu nabo bakifuza ngo icyamba natwe tukaba nk'abariya bantu. Ari nayo mpamvu dushobora kuba aha ngaha turi gutangira, nta bidari dufite, nta ngoma dufite, turi kuririmba guca, ariko nidukomeza kuba muri Kristo, hari igihe kano gakanisa kazakura, ukazasanga hari abandi biyongereye kuri twe, ribaye ikanisa rikuru kandi twaratangiye turi bakeya. Turi kuja kwigira hariya ku bazungu tukabura icyo twavuga kubera kutamenya ururimi. Hari igihe cyazagera twe twakomeza kwiga Imana ikazana abandi birabura, ugasanga ikanisa natwe baduhaye umwanya bakaja barataha, natwe abirabura tugakomezamo tugahimbaza Imana, tukaririmba, buri wese agatanga ubuhamya agashima Imana. Amina. Amen. Zaburi 51 umurongo wa 12 kugeza 13 turavuga ngo unsubizemo kunezerwa n'agakiza kawe, ungomereshe umutima wera, nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, abanyabyaha baguhindukire. Amina. Nidukomeza kwifata neza, Imana ikatugisha ururimi, abazungu bazareka ibyaha, abazungu bazashima Imana, kuko Imana izabadukoreye ibitangaza turi kuvuga ururimi. Mureke tugume kuri Yesu. Hano muri Australia tugume muri Yesu. Uko tugenda ku mashuri tugume muri Yesu. Kuguma muri Yesu ni ukubaha ababyeyi. Kuguma muri Yesu ni njyewe gukunda mama wanyu. Kuguma muri Yesu kwa mama ni ukunyubaha. Kuguma muri Yesu twese niko twakundana. Kuguma muri Yesu nuko twakora ibyo Imana ishaka. Tukirinda ubusambane. Kuguma muri Yesu nukwirinda kureba mu masimu, kureba amavideo gakojeje isoni. Kano masimu ni meza ariko harimo ibintu bibi. Kano masimu harimo amavideo g'abantu bambaye ubusa, harimo amavideo g'abantu bari kurwana, ibyo bintu tukabyepuka. Yesu yaravuze ngo hari inzira izi ngahe ibiri. Izo nzira nazo zirimo amasimu. Inzira za Satani nizo zirimo bari abasambanyi, nizo zirimo bariya bari gutukana, nizo zirimo bariya abantu bari gukora ibibi byose. Ubwo rero iyo ufashe isimu yawe ugakomeza kwirebera abana bari gusambana, ugakomeza ukareba bariya bari gukora ibibi mu simu, uba wahisemo inzira yande ya Satani. Ariko inzira ya Yesu muri gano masimu ni bari abaririmbyi bari kuririmbira Imana. Harimo abaririmbyi b'Abadivantiste, harimo abaririmbyi b'Ababatista, harimo abaririmbyi b'Abasepaki bari guhimbaza Imana, harimo abaririmbyi b'uburyo bwose bari kuririmbira Imana, harimo ababwiriza b'uburyo bwose, harimo Ababatista, abapasitoro bari kubwiriza, harimo Abadivantiste bari kubwiriza, harimo Abasepaki, aba ADP bari kubwiriza. Nukurikiza nureba ku video ukirebera biriya bibwiriza bizagufasha, kandi muri ubwo buryo uzabukurikira inzira ya Yesu. Ushobora gushiraho umubwiriza akavuga amagambo gangaye ugatangira ugasinzira, ariko washiraho biriya bintu bibi ugakomeza ukareba isaha igashira, kubera inzira ya Satani iroroshe kugenza ute kuyinyuramo. Iyo ukora biriya bintu bibi ndogo wasinzira, ariko ushobora gushiraho iby'Imana ugasanga umuntu arigende agiye kwiryamira. Washira abarimbi ugasanga abantu ndo babyitayeho, kubera inzira ya Yesu iraruje kuyinyuramo. Ushobora gutangira kuri ibya Yesu ukumva ubuteburasha, bino byo wape bino ntabwo biboneye, ariko washiraho ba Papa Sava. Okay, Papa Sava, murebe Kanyombya sha, Kanyombya, murebe ugasanga ibyo byo abantu bishimiye, ariko bazana ibya Yesu ngo bino byo muntu biboneye ngo katwigire kuryama. Bashiraho ibya Yesu ngo mu mutwe kwipigira ibare, ariko washiraho Papa Sava, ngo Papa sizeho Papa Sava wa ugasanga muributse. Ubukomedi ugasanga nibwo abantu bari kwirebera. Amen. Ndo mbabwiye ngo mwange kubireba ariko mutaje murabihereza umwana. Papa Sava wamureba kuko harimo ibyigisho nabo. Yino mikino bakina harimo ibyigisho. Buriya bukomedi nabwo ni bwiza, ariko mutaje murakunda kubureba ngo ariko mukomeza kurundukiramo gusa.
icyo nababuza mutaje murakunda kureba ari abasambari. Abasambari ngo muje murabageraho munavuge ngo bano ni abasatani, ahubwo nimugera kuri Papa Sava mumurebeho gake, murebe ibyo barimo, nabyo ni byiza. Iriya mikino nayo abagani n'ibyifuzo, abagani n'ibyigisho. Amina, abagani n'ibyigisho. Ariko icyangombwa muje murakunda kureba Yesu, ukuntu bamubambye ku musaraba ari kudupfira. Muje murakunda kureba Yesu ukuntu ari gukora ibitangaza, muri uko baririmbyi bari kubwiriza. Muje murakunda kureba ari abamama ukuntu bari gutanga ubuhamya, buriya buhamya buzabafasha. Amina. Amen. Mureke tugume muri Yesu nawe agume muri twe, kandi ijambo ry'Imana rivugira ngo nituguma muri Yesu nawe akaguma muri twe, dusabe icyo dushaka cyose tuzamenya ute. Niba ari ururimi tuzarumenya, niba ari uruzungu tuzarumenya, niba ari akazi tuzakabona, niba ari kuba abo turi bo guhesha Imana icyubahiro tuzabaho. Mureke tugume muri Yesu n'amagambo ya Yesu agume muri twe. Muri gano manywa nje nk'umubyeyi wanyu mwakoze kubana baranditse mukaba mwaje, kandi igihe cyose igihe mbabyukije twatuza muri amateraniro. Yesu azatugirira neza kandi azakomeza kudufasha. Mureke rero ijambo rifashe imitima yacu mu izina rya Yesu. Barangije byose, igisigaye rero nuko duhaguruke turirimbe indirimbo yo kurangiza. Tuyiririmbe tunezerewe kuko ni indirimbo ya nyuma. Tuyiririmbe tunezerewe. Nubwo ingoma batayita nta kibazo, akomeza dukamere kano barakanyuma nta kibazo, twese yadukamere nta kibazo. Tuyiririmbe tunezerewe. Tunakomeze kuririmba indirimbo yacu yo turi kwiga, iri kuvuga ngo iteka nagendaga ariko nari kuyomborwa. Iteka nagendaga wemerewe n'ibyaha, ntihagire ikimfasha kumara umubabaro. Ndashima umusaraba wa Yesu, ndashima yamba nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu, kugeza ubwo nageze
winjire mu maraso ya Yesu uzashira inenge mu mutima wanduye. Ndashima umusaraba wa Yesu, ndashima yamba nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Ndashima umusaraba wa Yesu, ndashima yamba nziza, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Mwokozi wangu wavuyeho, mwokozi wangu alinimwangia damu yake, kwa mwenye dhambi mwenye haki alitoa mwili. Kule kwa msalaba wa Yesu Mwokozi niliacha dhambi zangu kabisa, nilimupokea na nimeokoka, na sasa furaha inazidi. Makosa yangu yalifunga Yesu kwa Kalvari, huruma na mapendo yake ni makubwa kweli. Kule kwa msalaba wa Yesu Mwokozi niliacha dhambi zangu kabisa, nilimupokea na nimeokoka, na sasa furaha inazidi. Na giza lilificha Yesu pale kwa Kalvari, ajabu kubwa, Muumba wangu alikufa kwani. Kule kwa msalaba wa Yesu Mwokozi niliacha dhambi zangu kabisa, nilimupokea na nimeokoka, na sasa furaha inazidi. Siwezi kulipia deni kwa huzuni yangu, lakini nitatoa vyote kwa Mwokozi wangu. Kule kwa msalaba wa Yesu Mwokozi niliacha dhambi zangu kabisa, nilimupokea na nimeokoka, na sasa furaha inazidi. Kule kwa msalaba wa Yesu Mwokozi niliacha dhambi zangu kabisa, nilimupokea na nimeokoka, na sasa furaha inazidi. Haleluya, amen. Bwana sifiwe. Ni byiza kuririmbira Uwiteka. Buno munsi ni munsi wo kuririmbira Uwiteka. Kabishiraho akandi karimbo kamwe ka 21 mu ndirimbo zacu zo gushima Imana zo mu Kiswahili. 21 iri kuvuga ngo hata juma hili Bwana umechunga watu wako. Kino cyumweru Imana yaraturinze. Iyi ni ndirimbo nziza yo kuririmba ku cyumweru. Hata juma hili umechunga, hata juma hili Bwana uririmbe munezero, dushimira Imana yacu. Benja kutishimira bayiki. Hata juma hili Bwana, hata juma hili Bwana umechunga watu wako. Hivi leo tuko hapa kuingia nyumba yako. Tuja Bwana tubariki, kwani tunakungojea. Tuja Bwana tubariki, kwani tunakungojea. Sasa tuna
tupumzike ndani yako, toka mambo ya dunia. Tupumzike ndani yako, toka mambo ya dunia. Tunakuja kukusifu, wewe ni karibu. Tunataka kutazama utukufu wako Bwana. Hivi tuna hamu sana kuingia kwako mbingu. Hivi tuna hamu sana kuingia kwako mbingu. Tuma neno lako Mungu kufundisha watu wako, wapotevu waamini na kuacha dhambi zao. Hivi tukutane Bwana hata utakaporudi. Hivi tukutane Bwana hata utakaporudi. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe. Asifiwe sana. Yesu ni mwema. Siku zote. Siku zote. Yesu ni mwema. Siku zote. Yesu ni mwema. Siku zote. Yesu ni mwema. Mumbatiwe nawe Yesu. Turirimba iyo ngiyo no kurangiza mumbatiwe nawe Yesu. Mumbatiwe nawe Yesu. Batiza mbangara. Kandi urukundo mfitiye nirwo rundugu. Numvise amajwi meza y'abatugiye imbere, bahora baririmba bashima Yesu bati, mumbatiwe nawe Yesu. Agiza mbangara kandi urukundo mfitiye nirwo rundugu. Mumbatiwe nawe Yesu. Ntabwo nkiganira Nacyo Satana ntwara ubu n'amahane ye yose, kandi amakuba nayo ndashobora kutsinda. ibyago by'isi byose ntibyadutandukanya. Mumbatiwe nawe Yesu. Bakiza mbangara kandi urukundo mfitiye nirwo rundugu. Yesu buhungiro bwanjye, Yesu wampfiriye, wowe rutare nziza, ndakwiringira iteka. Nuko nje nkihangana dore ijoro ribi, kuba rigiye guca, dore ko nje mw'ijuru. Mumbatiwe nawe Yesu. Bakiza mbangara kandi urukundo mfitiye nirwo rundugu. Mumbatiwe nawe Yesu. Bakiza mbangara kandi
Uwiteka Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshingo yawe n'inkoni yawe ibyo bimpumuriza, untunganyiriza neza amaso y'abanzi banjye, unziza amavuta mu mutwe igikombe kirazasekara. Ni ukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Mwami Yesu ngwino mu bugingo bwanjye, ibyaha byanjye byandandukanyije nawe, ndakwinginze muntegeke kuva uremewe ko ndi umunyabyaha, ndashaka kubana nawe none iteka ryose. Amen. Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gufasha n'Umwuka Wera abana natwe twese none iteka ryose. Amen. Mujanira amahoro y'Imana.